CTV ubuzima butoshye. Amaraso yanduye niyo ntandaro ya nyinshi mu ndwara turwaye ndetse na zimwe mu ngeso zituranga. Iyi akaba ari insanganyamatsiko ngira ngo tuganireho muri aka kanya. Ubwo turareba byinshi birumvikana birebana n'uko amaraso ashobora kuba yanduye, bikaba byakubera inkomoko y'indwara runaka, ndetse akenshi bakaba banayishakisha mu buryo bushoboka bwose bakakubwira ko nta ndwara babona, nyamara urwaye, ahubwo ndetse uri indembe. Ibyo byose birashoboka rero. Turagira rero turebe muri aka kanya nk'uko tubisanganywe n'ubundi uko twakwirinda indwara nyinshi dukoresheje gusukura amaraso cyangwa se gusukura imibiri yacu mu yindi mvugo. Ababimenyereye rero hano ni ku buzima butoshye, ubwo niho duhuriye nk'uko bisanzwe, tukaba tuhatambutsa ibyigisho cyangwa se ibiganiro birebana n'uko twasigasira ubuzima bwacu. Ni Diogene Bikorimana rero muri kumwe, ubwo tukaba nyine dukomeje tutabatindiye. Nk'uko nari mbibabwiye rero, iyo dukurikiranye abahanga mu birebana n'iby'amagara mazima cyangwa se n'iby'ubuzima buzira umuze, tubwirwa neza ko amaraso iyo yanduye bishobora kukubera inkomoko y'indwara nyinshi cyane, zimwe zishobora no kuruhanya kuvurwa. Nanone iyo ari meza adafite imyanda bikakubera intandaro yo gushobora kugira imbaraga zihagije ndetse n'ubutaraga, ubudahangarwa, maze umubiri wawe ugashobora guhangana n'indwara nyinshi. Rero nk'iyo dusomye dusanga nko mu gitabo cyitwa Conseil sur la nutrition et les aliments, ni ukuvuga CNA cyangwa se CDF mu cyongereza, Councils on the Diet and Foods. Muri iki gitabo rero mu kigifaransa Conseil sur la nutrition et les aliments, page 77, tubwirwamo amagambo atubwira ngo ibyo kurya byanyu ntibyoroheje bihagije, si na byiza ku buryo byatanga amaraso meza ashoboka yose. Amaraso yanduye acogoza ubushobozi bwo gutunganya n'ubw'ubwenge, agakangura kandi akongerera imbaraga irari rigayitse ryo mu miterere yacu. Ntihakagire umuntu n'umwe muri mwe urya ibyo kurya bikangura umubiri, kuko bishobora kugwa nabi amagara mazima y'umubiri hamwe n'iterambere ry'umutima wawe n'uw'abana bawe. Aho ni mu gitabo Conseil sur la nutrition et les aliments, urupapuro rwa 77. Aha neza neza murabona ko uretse no kuba byakubera intandaro y'indwara nyinshi, ariko murabona ko iyo amaraso yanduye aba n'intandaro yo kononekara k'ubwenge ndetse n'imyifatire yawe, ari nabyo bise gutunganya, ubwo ugahora uzambiriza abantu, abandi bagatunganya ukazambya, bagakora ibyiza ukabivangamo ibibi, ndetse ugahora urarikiye ibintu bipfuye bitari bizima bitagize icyo bikumarira cyiza, ari nabyo bise imbaraga z'irari rigayitse ryo mu miterere yawe ko rishobora kuzamuka rikiyongera. Kudasinzira bihagije nabyo bishobora kuba intandaro yo kugira amaraso yanduye, bishobora kuba intandaro yo kuzura kw'imyanda mu maraso. Ibyo byo bishobora guhita byigaragaza, muzabirebe neza, cyane cyane by'umwihariko kuri iyi ngingo y'uko amaraso yanduye ashobora kuba intandaro ya zimwe mu ngeso zituranga cyangwa se mu myifatire ituranga no mu mibanire yacu n'abandi. Muzabigenzurire kuri icyo kintu cy'iyo umuntu atasinziye neza akaba amaze iminsi adasinzira, bishobora kuba byabaye kubura ibitotsi mu buryo busanzwe, cyangwa se hakaba hari imirimo wenda wakoze, cyangwa se ukaba waraye inkera maze bigatuma udasinzira. Iyo rero umuntu atasinziye amasaha ahagije, biba intandaro yo kwitwara nabi mu bandi, kugira imyitwarire, kugira ingeso zidahwitse, ugasanga umuntu arakunda kwenderanya, aravuga nabi, aritwara nabi, akabangamira abandi mu yandi magambo. Ibyo rero intandaro ari ukubera kudasinzira mu buryo buhagije. Impamvu ahanini ni uko muzi neza ko isukari nziza ya glucose ni kimwe mu byo kurya bitatu by'ibanze bitunga ubwonko ndetse n'imitsi yumva, ibindi bibiri ubwonko ubwo ni ukuvuga ni umwuka mwiza wa oxygene ndetse na vitamine zo mu gatsiko KB. Iyo rero umuntu atasinzire bihagije munsi y'amasaha 4 mu ijoro,
umubiri wawe utakaza isukari nyinshi cyane nziza ya glucose yagombaga gutunga ubwonko igatakara ari nyinshi ku buryo kugira ngo uyigaruze iyo wazimije mu ijoro rimwe waraye inkera cyangwa se waraye udasinziye biba bigusaba iminsi nibura itandatu yikurikiranije amajoro atandatu akurikiranye usinzira amasaha atari munsi y'umunani mu ijoro rimwe cyangwa se muri buri joro ukarangiza iminsi itandatu ikurikiranye. Ubwo rero ubyumve ko niba kudasinzira ijoro rimwe gusa bikubyarira ingorane kugira ngo uzayikire bikagusaba iminsi itandatu cyangwa se amajoro atandatu usinzira amasaha umunani muri buri joro, ubwo urumva nk'abarara badasinziye uyu munsi n'ejo bundi cyumweru kigashira n'amezi cyangwa se arenga, ubwo urumva akaga bafite kangana gati. Aha rero kaba ari umuburo ukomeye cyane by'umwihariko ku bantu b'abasore barara ku mateleviziyo cyangwa se ku matelefone, abandi nabo barara mu bindi bibabuza gusinzira nta n'inyungu zindi bibafitiye by'umwihariko inyungu z'iby'umwuka, mujye mwumva ko ari ishyano rikomeye cyane muba muri kwikururira. Rero birumvikana ko ari byiza gukosora imirire n'iminywere yacu kugira ngo tugire amaraso mazima, kuko amaraso yacu ntahandi akomoka ahubwo ni mu byo turya ndetse n'ibyo tunywa. Iyo dukomeje gusoma muri iki gitabo Conscience sur la nutrition et les aliments, noneho tugasubira inyuma ku rupapuro rwa 62 ndetse n'urwa 63, ku basoma icyongereza mu gitabo CDF Counsels on the Diet and Foods page 54, ho haratubwira ngo ubusambo ni isoko yo kudahuza y'amahane n'amacakubiri n'andi mabatagira ingano. Havugwa amagambo arakaza, hakabaho imyifatire idakwiriye, hakorwa ibikorwa by'ubuhemu n'irari rikigaragaza. Inkomoko ari imitsi yumva yarwajwe n'imirire ihora iremereye igifu. Ubwo izi nyandiko zose muri iki gitabo ziratwereka neza neza ko umuntu ashobora kugira amaraso mabi akarwara, ariko nanone bikomotse kuri bya bindi nyine twakomeje kuvuga. Niyo mpamvu bidusaba ko tumenya neza ibiribwa n'ibinyobwa byanduza imibiri yacu, byanduza amaraso, kugira ngo tubone uko tubyirinda. Ubwo rero nk'iyo duhereye wenda kuri Bibiliya tubona ibishobora kwanduza amaraso yacu, ibiribwa n'ibinyobwa bishobora kuba intandaro yo kwandura kw'amaraso yacu cyangwa se mu yandi magambo gutuma amaraso yandura, ubwo nk'iyo duhereye muri Bibiliya itangirira igice cya 9 umurongo wa 4 tubwirwa neza neza ko Imana yabujije abantu kurya inyama n'ubugingo bwazo, ni ukuvuga amaraso. Mu yandi magambo, igihe abantu bari bakemererwa kuba barya inyama, nta nubwo babaga bemerewe kuziryana n'ubugingo bwazo cyangwa se kuziryana amaraso yazo. Ubwo nyine ni mu itangiriro igice cya 9 umurongo wa 4, ariko ni amagambo ushobora no kuzasoma mu Barewi igice cya 17 uzahere ku murongo wa 10 ugere ku murongo wa 14, ndetse no mu Barewi nyine igice cya 19 umurongo wa 26. Ubwo impamvu ni uko aya maraso yashoboraga kuba yanduye ayizo nyamaswa agahindukira kanduza ay'umuntu. Noneho rero kuko umuntu umubiri we impagarike ye ibigizwe n'ibyarya, ugasanga umuntu nawe agize amaraso yanduye. Ariko kandi iyo tugiye hirya, iyo twigiye imbere gato mu birebana n'ubushakashatsi, dusanga ko uretse n'amaraso y'inyama, uyu munsi wa none n'inyama ubwazo nazo ni ikibazo ku buzima bw'abantu, ni ikibazo gikomeye cyane, ari nayo mpamvu mu butumwa buheruka bwa Marayika wa gatatu bwanditswe mu byahishuye igice cya 14, Marayika wa gatatu yatambitse hagati atubwira neza ko abantu bashaka kwerekeza iy'ijuru abakandida b'ijuru mu gihe giheruka bazirinda kurya inyama. Muzabisome mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, Evenement de dernier jour cyangwa se Last Day Events, ku rupapuro rwa 84 ku basoma ikinyarwanda ndetse n'igifaransa. Ikibazo gikomeye buri wese ashobora kwibaza rero, wakwibaza utese wabwirwa n'iki ko amaraso yanduye? Ni ukuvuga ibimenyetso bishobora kugaragaza ko amaraso yanduye ni ibihe, wabibwirwa n'iki? Nk'iyo dusomye igitabo cyitwa La Santé par les Boissons, iyo tugisomye baduhamo ibimenyetso bishobora kugaragaza ko amaraso yawe yanduye, maze ugatangira none ugakora icyo bita cure detox cyangwa se cure depurative.
Bimwe mu bimenyetso bishobora kugaragaza ko umubiri wawe wanduye cyangwa se ufite imyanda myinshi, ufite uburozi bwinshi ibyo bita toxine, ni nko kugira ibimwira byinshi bikiyongera cyangwa se ibikororwa bikiyongera. Ikindi kimenyetso ni ukuba warwara indwara z'uruhu, kuzivura bikagorana. Hanyuma hakaba abashobora kugaragaza ibimenyetso byo kuribwa umutwe ku buryo bawuvura ukanga gukira. Abandi nabo ibimenyetso bishobora kwigaragariza mu kubura ibitotsi cyangwa se mu gukanguka hato na hato, kandi byari mu gihe cyo gusinzira cyane cyane nijoro birumvikana. Abandi nabo bishobora kwigaragariza mu munaniro utagira impamvu ndetse no gutakaza imbaraga, kuzimiza imbaraga, gucika intege k'umubiri wawe, kw'impagarika yawe yose muri rusange. Ibindi bimenyetso bishobora kwigaragariza mu gutakaza ubudahangarwa bw'umubiri wawe, ni ukuvuga umubiri wawe ukazimiza ubudahangarwa ku buryo unanirwa kwirwanaho, ukajya ukunda gufatwa n'indwara hato na hato mu buryo bworoheje cyane. Ibindi bishobora kuba ibimenyetso bigaragaza ko umubiri wawe ufite imyanda myinshi, ni ukuba wafatwa n'indwara z'ibyuririzi za infection zikakwibasira ku buryo buhagije. Abandi nabo bikaba byakwigaragariza mu kudashikama mu kwiga, ni ukuvuga kugira icyo bita manque de concentration, waba uri kwiga cyangwa se uri gukurikirana ibindi bintu bigusaba kubyitaho cyane, ugasanga gushikama birakugoye. Abandi nabo bishobora kwigaragariza mu byo bita allergy, ni ukuvuga kugaragaza ibimenyetso ku mubiri wawe bigaragaza ko umubiri wawe hari ibyo utashoboye kwihanganira. Ibyo rero bikaba ari bimwe mu bimenyetso bishobora kugaragaza ko umuntu afite amaraso yanduye. Ikindi umuntu yakwibaza ni ukwibaza ngo none se iyo myanda yanduza amaraso ivahe? Iki buri wese yakibaza, imyanda yanduza amaraso ivahe cyangwa se ibyanduza amaraso ni ibihe? Ni byinshi cyane rero. Hari byinshi bishobora kuba intandaro yo kuba amaraso yawe yakwandura cyangwa se akabonekamo imyanda myinshi maze bikakubera intandaro y'indwara, ndetse no kubangamirwa n'ubuzima, kubangamirwa no kubaho kwawe, ugasanga ubayeho udashobora kubana neza n'abandi, ndetse ukarangwa no gukunda kwenderanya no kudashobora kwihanganira ibikubangamira. Ibyo byose bikaranga ko amaraso yawe yanduye. Iyo dukomeje gusoma cya gitabo La Santé par les Boissons, dusangamo impamvu nyinshi cyane zishobora kuba intandaro zo kwandura kw'amaraso yawe, ni ukuvuga bya bindi bita contamination interne et externe. Ni ukuvuga ngo amaraso yawe ashobora kwandura bikomotse imbere mu mubiri cyangwa se bikomotse ku mpamvu ziturutse inyuma y'umubiri. Icya mbere ni cyo bita auto-intoxication intestinale, ni ukuvuga kuba umubiri wawe wakwanduzwa n'imyanda myinshi ariko inkomoko ari mu mara yawe. Ibi ngibi bikaba bikunze kuba ku bantu bakunze ahanini kurya inyama ndetse n'ibindi bikomoka ku nyamaswa, ndetse n'abantu bakunze kurwara constipation, ni ukuvuga impatwe. Abangaba rero bitewe n'uko inyama ubundi zitakwiriye kutinda mu mubiri w'ikiremwa cyaziriye, kandi umuntu akaba afite amara maremare y'abamara mato ndetse yungikanijweho n'amara manini, bityo urwo rugendo rurerure inyama zikora mu mubiri wawe zikaba zatindamo, bikaba bituma hashobora kubaho icyo kintu cya auto-intoxication, ni ukuvuga umubiri wawe amara yawe akazikamura bihagije kugeza ubwo akamura n'imyanda zirimo, kuko zakagombye kugera mu mubiri zigahita zisohoka, ariko mu mubiri w'umuntu ho ntibyashoboka kuko amara y'umuntu ari maremare cyane. Iyo myanda rero iri mu nyama ikinjira mu maraso yawe, amaraso yawe akabonekamo imyanda cyangwa se uburozi, amaherezo buzakubyarira ishyano rikomeye cyane cyangwa se akaga gakomeye cyane. Ikizabikugaragariza ni uko inyama iyo zitinze gato cyane zihita zibora, bitandukanye rero na bya biribwa bikomoka ku bimera nk'ibishyimbo ndetse n'ibindi n'ibindi. Inyama zo rero iyo zitinze gato cyane, iyo bamaze kuzibaga zihita zibora. Ibindi bintu bishobora kukubera intandaro yo kwirundanya kw'imyanda mu mubiri wawe ni ukutihagarika bihagije. Kutihagarika bihagije cyangwa se kwihagarika inkari nkeya, ubwo ni ukuvuga faible production d'urine, ibyo nabyo bishobora kukubera intandaro yuko imyanda myinshi iritekera mu mubiri wawe, noneho rero ukaba wagira ingorane. Ubwo urumva ko mu kanya twavuze ko kutituma neza bishobora kukubera intandaro yo kwirundanya kw'imyanda mu mubiri wawe, noneho no kwihagarika neza rero, kutihagarika neza nabyo bishobora kukubera ikibazo gikomeye
bikomeye cyane imyandika ba myinshi mu maraso. Ikindi kintu gishobora kukubera intandaro yo kwirundanya kw'imyanda myinshi mu maraso yawe ni indwara zimwe na zimwe nk'indwara za infection cyangwa se ibyuririzi mu mubiri wawe. Ibyo bishobora kukubera intandaro yo kwirundanya kw'imyanda mu maraso yawe. Nk'uko nanone bishobora kukubera n'ikimenyetso cy'uko imyanda yabaye myinshi mu mubiri wawe ku buryo umubiri ugezaho udashobora kubyihanganira. Indi ntandaro y'imyanda mu maraso yawe cyangwa se mu mpagarike yawe ni indyo nkene cyangwa se indyo ikennye, indyo idahagije, indyo idashobora guhaza amakene y'umubiri wawe. Ni ukuvuga indyo itabonekamo imbuto zihagije, imboga zihagije ndetse n'ibinyampeke ku buryo iby'umubiri ukeneye udashobora kubibona mu byo wariye mu buryo buhagije. Ahandi hantu imyanda ishobora gukomoka ni mu myuka mibi ushobora guhumeka cyangwa se mu byo wariye bishobora kuba birimo ibyo bita metolur. Ni ukuvuga wenda ibyo bavuze za metolur, ni ukuvuga ni nka plomb, nk'ibyo bita mercure, nk'ibyo bita arsenic cyangwa se cadmium. Ibyo byose bikaba bishobora kwirundanya mu maraso yawe maze bikakubera intandaro yo kononekara k'umubiri wawe. Ariko ibi ngibi bikaba bikunze kugaragara cyangwa se kuboneka mu biribwa bimwe na bimwe cyane cyane ku bantu bakunda kurya ifi. Abo ngabo akaba aribo bajya bakunda kugira amaraso arimo ibyo bita metolur. Ahandi imyanda ishobora gukomoka ikanduza amaraso ni mu bintu bishobora kwanduza ikirere cyangwa se kwanduza umwuka duhumeka, ni ukuvuga nk'imyotsi, yaba imyotsi isanzwe bacana yo muziko cyangwa se imyotsi y'ibinyabiziga nk'imyotsi y'imodoka, imyotsi yo mu nganda ndetse n'ahandi n'ahandi. Ahandi iyo myanda ishobora gukomoka ni mu miti bashobora gutera mu bihingwa cyangwa se mu miti umuntu ashobora kunywa iyisanzwe, ya miti yo mu mafarumasi nyine duhora twibuganizamo kuko atari byiza guhorera imiti nk'ibyo kurya. Abakunda kuyinywa rero bashobora guhura nako kaga ko kwirundanya kw'imyanda myinshi mu maraso yabo hanyuma bagahura n'akaga. Noneho imiti iterwa mu bihingwa nayo ishobora kugukururira akaga gakomeye cyane by'umwihariko ku bantu bayihumeka. Abo nabo rero amaraso yabo ashobora kwirundanyamo imyanda bikaba byababyarira akaga gakomeye cyane, harimo n'indwara z'ibikatu cyangwa se indwara zigorana gukira na kanseri utayisize inyuma. Ibindi bishobora kuba intandaro yo kwandura kw'amaraso yacu ni bya bintu bajya bongera mu biribwa, ni ukuvuga bya bindi bishobora kutuma ibiribwa bitangirika bitononekara bitabora imburagihe. Noneho rero bakabibikana n'iyo miti cyangwa se nanone ya miti ihindura amabara y'ibiribwa, ibyo nabyo bishobora kuba intandaro. Ikindi rero tutakwibagirwa, ikindi tutakwibagirwa n'abantu bakunda gufata ibiyobyabwenge, byaba iby'inzoga banywa cyangwa se itabi cyangwa se ibindi bintu byose biteye bityo, ibyo nabyo bishobora kuba intandaro y'imyanda myinshi mu maraso cyangwa se uburozi mu maraso bikaba byakubera intandaro yo kuba warwara. Noneho rero bikakukurura n'indwara z'ibikatu zikomeye cyane. Noneho rero ikintu gikomeye cyane dushobora kwibaza kubirebana n'amaraso yanduye, ahangaha umuntu ashobora kwibaza ati ese iyo myanda yose yamaze kugera mu maraso n'ibimenyetso ukabibona ko amaraso yawe yanduye wabigenza ute kugira ngo iyo myanda uyikure mu mubiri? Iki rero murumva ko hari ikibazo cy'ingenzi. Hari byinshi wakora rero, hari byinshi wakora ni ugukora icyo bita cure detox cyangwa se cure de detoxication cyangwa se cure depurative. Ni ukuvuga rero ni imirire cyangwa se regime, gahunda y'imirire ikura imyanda cyangwa se uburozi mu mubiri wawe. Iyi ngiyi ushobora kuyikora ukajya ugira gahunda ihinduranije. Ubwo abantu iyo batugannye mu nama tubaha, tubaha gahunda ihamye y'imirire yabo n'iminywere yabo kugira ngo iyo myanda ishobore kugenda iva mu maraso yawe. Ubwo ni ukuvuga ni imirire muri makeya ishingiye ku mbuto ndetse no ku mboga, no gukunda kunywa ibindi binyobwa cyane cyane by'umwihariko amazi, hanyuma ugahabwa gahunda yo kubikoresha, byaba kubirya ni ukuvuga nk'imbuto ugafata amagaburo y'imbuto yihariye ariko mukamenya ko imbuto zitavangwa n'imboga, ugafata n'amagaburo y'imboga ariko nanone by'umwihariko cyane cyane ibiri iziribwa ari mbisi, ndetse by'umwihariko ugakunda kunywa imitobe yabyo, ni ukuvuga imitobe y'imbuto ariko ya yindi wikoreye, amaji cyangwa se amajuice wikoreye ndetse n'amajuice cyangwa se amaji,
imitobe y'imboga ni ukuvuga kugenda ubisimburanya hakabaho imitobe y'imboga hakabaho n'imitobe y'imbuto ukajya ugenda ubisimburanya iyo ni gahunda nziza cyane ukiha iminsi ni ukuvuga iminsi itatu mu cyumweru ugakoresha imitobe y'imbuto no kwirirwa amagaburo ashingiye ku mbuto gusa hanyuma noneho indi minsi nisigaye ugakoresha imboga ukajya ugenda ubisimburanya birumvikana ubibisikanya Indi gahunda ni gahunda nziza yo kunywa amazi nabyo bikuri bigufasha kukura imyanda mu mubiri ubwo ni ukuvuga nyine kwirinda kuyanywa uri kurya ukaba wayanywa mu gitondo utarabyuka no kumanywa mbere yo kurya na nimugoroba ukayafata hasigaye iminota hagati ya 30 na 45 ngo urye kandi byiza nanone akaba ari ugukoresha ya mazi nanone abafite icyo bita pH cyangwa se igipimo cyo kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wawe kiri hejuru mu buryo buhagije ni ukuvuga nko gukoresha wenda ibintu bimwe na bimwe ushobora gukoresha amacupa yabigenewe cyangwa se udukombe twabigenewe ibyo bita alkaline cup kuba afite nyine pH cyangwa se pH iri hejuru cyane low alkalinize ukayanywa kuri gahunda nziza rero Ibindi ushobora gukora ni ugukunda gukoresha ibigutera kwituma neza. Ibyo bita fibre, ingestion de fibre. Ubwo rero igomba kuba byinshi ibigutera kwituma neza byabyo kurya bitakoreye mu nganda, ibishingiye ku binyampeke, ibishingiye ku mbuto, ibishingiye ku mboga, ibintu bituma imyanda idatinda mu mara yawe, noneho rero ukituma kugishya. Ari niyo mpamvu ku ndwara nyinshi biba bisaba ko usukura amara yamara gutungana no gukora neza imyanda imaze kuyashiramo no kugisohokamo ku gihe imyanda nyine ikagisohoka mu mara ku gihe idatinzemo hari indwara nyinshi ushobora kuvura ukoresheje ubwo buryo ari niyo mpamvu tugira n'amaproduit cyangwa se ya miti myiza cyane ikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga igufasha ku desintoxika umubiri wawe kukuramo imyanda uburozi ukoresheje gusukura amara mu buryo buhagije izo produits zo ziratandukanye tuzikubwira bitewe nuko ikibazo cyawe giteye bitewe n'imiterere y'uburwayi bwawe cyangwa se n'ibibazo ushobora kuba ufite hari nyinshi hari nk'izitwa za Constrirax hari nk'izitwa za Antidiare hari nk'izitwa za AG Fibery ndetse n'izindi nyinshi cyane gusa kombinezo yazo tuyigukorera bitewe nyine n'imiterere y'ikibazo cyawe ubwo rero ahanyu nuko tugana ibyacu rero n'ukurengera ubuzima bwacu n'ubw'abandi hanyuma noneho tukagoha inama zikwiye kugira ngo ubuzima bwawe busubire bumere neza bugubwe neza Iyo miti gusa irahari turabibizeza icyacu gusa no kuyibarangira tukagufasha no kuyibona mu buryo bworoshye cyane. Turagira ngo dusubikira hangaha ikiganiro cyacu kandi noneho dusaba buri wese gukomeza kujya dukurikirana hano ku buzima butoshye. Ikindi nanone turabasaba gukora subscribe cyangwa se kwiyandikisha sabone ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe ijambo riri mu ibara ritukura munsi ya video yawe ahagana iburyo ubwo kandeho nyine kugira ngo tukibishyira kuri YouTube ako kanya bijye bihita bikugeraho asigaye dukomeze twibanire ku buzima butoshye dukomeze duhugurane mu birebana nuko twasigasira ubuzima bwacu ndetse n'ubw'abacu igisigaye rero cyanyuma giheruka n'ukubabwira tuti kumana Movie TV, ubuzima butoshye.